none urwo uko kubatizwa k'uruhererekane yabaye intandaro ituma tuva mu badive tujya mu bakatoliki. Mutinya kujya muhora mubatizwa? Papa yatubwiye ko yaramaze kubatizwa inshuro zigera hafi ko muri 42. Abatizwa inshuro 42? Pasteur arigisha arabwiriza birangiye none nsaba kongera kubatizwa. Abadiyakoni batagira umwuka wera, Imana igikurinda abadiyakoni batagira ihishurirwa. Bankubise Bibiliya mu bitugu ngo barirukana dayimoni zo kwiyoberanya. Reka yo navuye mu rugo mbabeshe, ariko nagiye kubona mbona aho turi kubatirizwa, mbona paparaje, sogokuru, shangazi, haza itimu y'abantu 7 bo mu muryango. Icyo bakoze babajije ati nindi mubatije wa mupasiteri haragira ngo ni felicitation, ati ngewe Imana ikoze igitangaza, ntiyamenya ko agiye guhondagurwa. Baramukubita. Noneho amateka rero ambwira ko banjyanye kwa muganga muri aya masashe abari mu mifuka y'isukari, kuko nta mubiri umwe bari guterurira rimwe nk'umuntu, nyama zari zabaye inyama. Mbafasha umugore, mfata amaboko ntangira kumusengera. Uko musengera umugore avuza induru, ako asakuza, bazamu n'abakozi bose bagiye guhuruza shebuja. Mugabo aje ati tumusaza mfatiye umugore mu maso, ndangizanire telefone mpamagare kuri polisi. Uko agitekereza guhamagara kuri polisi, umugore yumva natangiye kujya mu rurimi rw'Isiyoni, ntangira kumubwira ya migambi n'imigabo bafite n'ikimana inzaniye mu urwo rugo, atari uko mukiranuka, atari uko muyuba, kubwo kugira ngo yinyubahishe gusa. Ibahaye umwana kandi w'umuhungu. Umugabo mbona ashize telefone hasi aramanuka aricara ku gasima. Nguvuze baje kubyara. Nairobi ntibagiyeyo. Antera umuti witwa Tiagazi, ndasinzira, agakapu k'amafaranga aragatwara, imyenda aratwara, yankuyemo n'ipantaro n'inkweto. Tugeze muri parking ya Nairobi, sanga nambaye boxer. Kuko ndibuka ko nagiye kubwiriza intora nambaye ipantaro ya Vestine, ahari butari Imana imuha amahoro n'imigisha. Ipantaro yande? Ya Vestine. Y'umugore. Reka nanjye ngusuhuza kandi ngushimira ko wahisemo Isezerano TV, ni by'agaciro gakomeye cyane kuba ugarutse kubana natwe. Reka nkubwira ngo turagukunda kandi natwe turabizi ko mudukunda, kuko muhora mubitubwira, murabitwandikira mu comment hose turabibona. Rero reka nkwifuriza kuza kubana natwe muri kiganiro, ko ushobora kuza kungukiramo byinshi birenze. Kuri kamera nko mubibona hari umukozi w'Imana turi kumwe, twishimiye kubana nawe ku Isezerano TV. Murakoze, Imana bamugisha. Amen. Amakuru y'iminsi? Amakuru ni meza. Mwaka mwawutangiye neza? Tutangiye neza, turaho turakomeye. Reka nkubwire ngo uzajya cyangwa se nkwifurize kuzagira umwaka mushya muhire. Urakoze cyane kandi nawe bibe bityo. Amen. Reka abadukurikiye ku Isezerano TV bagirwa umugisha wo kumenya ngo nde tujye kubana muri kiganiro. Nitwa Pastor Damien Nshimiyimana, ndi umugabo kandi dukorera umurimo w'Imana i Nyamata ndetse n'i Rulindo, aho tubaye mu itorero Iriba ry'Ubugingo. Itorero Iriba ry'Ubugingo? Okay. Rikorera i Rulindo n'i Nyamata? Yego. Reka rero banze uturagize Imana mbere yo kugira ngo twinjire mu kiganiro neza. Turagushimiye Uwiteka nyagora ku ngoma, Imana y'amahoro ndetse n'imbaraga, Imana y'amasezerano ivuga bikaba, yategeka bigakomera. Tugushimiye ko tubaye hano. Rero twiragije imbaraga zawe Mwuka Wera tuyobore muri byose, iki kiganiro gifashe kandi gikore ku mitima ya benshi. Tubisabye gutyo twizeye izina ryawe rigera rya Kristo. Amen. Turacyari mu ntangiriro z'umwaka, akenshi usanga abantu bafite ingamba zitandukanye z'ibyo bifuza kuzageraho muri uwo mwaka. Wowe ingamba ufite wafashe uvuga uti uyu mwaka ndifuza ko bizagenda bite? Nizi? Murakoze cyane. Reka tuvuge ku ngamba zigendanye n'umuhamagaro cyangwa umurimo w'Imana. Mfite ingamba 2 muri uyu mwaka. Ingamba ya mbere ni ugutoza umutima wanjye cyane kurushaho kumenya kuvuga no gukunda Kristo cyane. Ingamba ya kabiri ni ingamba usibye ko nanayimaranye igihe, ariko ndi kurushaho kuyikomeza. Muri iyi industry ya gospel usanga rimwe na rimwe habamo abantu basa n'abahamagariwe kuvuga nabi abandi. Rero icyo ni ikintu nanga kandi ni ikintu ntinya. Mpora nsaba Imana ngo ijye indinda kugira igihe nabumbura akanwa kanjye mvuga umukozi w'Imana
nabi kuko nta nyungu bigira. Hari icyo wabikora se ko abandi ushobora kutabikora, ariko se hari icyo wabikora ku by'abandi bakora? Okay, ko buriya mu ibanga ryo guhamagarwa, nyiri guhamagarwa niyamuhamagaye nibo babiziranyeho neza cyane, ariko kandi Yesu yaravuze ngo nimukundana nibwo bizamenyekana ko muri abigishwa banjye nyakuri. Rero nimba dukorera Kristo umwe, tukavuga ijambo ry'Imana dukoresheje Bibiliya imwe, tukashishikariza abizera bose ko ubwami bw'ijuru ari bumwe, Bibiliya yaragarutse aravuga ngo umwigisha ajya agabana n'umwigishwa. Rero ni byiza ko tutamera nk'aba bantu bikoreza abandi imitwaro bo badashobora gukoraho. Usanga turabwira abantu gukundana ariko twebwe tudakundana, kandi ari twe twitwa ko turi abigisha b'urukundo. Rero muransaba Imana kugira ngo indinde, kandi indinde rwose, kugira ngo habeho kuvuga ibikwiriye, apana kugaragara muri iyo shusho yo gusa naho hari uwo dushyamiranye. Ubona ingaruka ziri muri ibyo bintu by'abantu by'abakozi b'Imana baza bavuga bagenzi babo ari izihe? Icya mbere na mbere ni intwaro ya Satani, kuko byanga byakunda ntabwo bikwiriye ko nge nawe duhaguruka ngo dushyamirane, dusebanye, dushyirane hanze. Yewe kabone niyo waba wagiriwe ubuntu cyangwa nge nagiriwe ubwo buntu bwo kubona koko niko sa warikoze. Icyo birivuga yaravuze ngo mwene so niyadukwaho n'intege nke tumwegere n'ijwi ry'ubugwaneza. Rero ugiriwe ubuntu Imana yaguhishurira cyangwa se ikakunyereka muri iryo kosa ry'intege nke, ukabasha kunkebura, wagirira umugisha ku Mana, nkemera inama zawe nkava muri rya kosa. Ariko nta gisubizo kirimo cyo kuba wakwihutira kunshyira kuri social media, waruzi pastor runaka, waruzi runaka, waruzi yakoze ibi n'ibi. Ibyo biragaruka bigasenya imitima y'abantu benshi, tukamera nk'abantu turi kubiba ariko tukarasubira inyuma tukarandura imbuto tubibye. Rero nta musaruro bigira, mbona ari nk'intwaro Satani akoreshaho kugira ngo abibure imbuto y'ubutumwa bwiza iba yarabibwe nabo bakozi b'Imana babiri bagiranye ubwo bushyamirane, ho kurushaho kubaka abantu, ugasanga ubwo bushyamirane bwabo ubwo busenye benshi kuruta bo bubatse. Nuvuga ngo bishobora kuba intambamyi y'ubutumwa bwiza cyane. Yego. Reka twigarukire kuri wowe ku giti cyawe. Ndashaka kugira ngo turebe se ubuhamya, twinjiye mu buhamya bwawe bw'umuhamagaro. Wahamagawe ute? Wahamagawe ryari? Twinjira aho. Murakoze cyane. Njyewe Damian ndi umwana w'10 mu nda ya mama, niko amateka ambwira, ariko ubu tubaho turi batatu. Hanyuma ni nge mutoya muri abo batatu bahari. Rero nakuze cyangwa navutse mu ivuka ryanjye, navutse amateka ambwira ko twavukiye mu idini ry'Abadive, kuko ni ryo dini ry'igisokuru cya papa. Noneho mu idini ry'igisekuru cya mama ni Abakatolike. Rero nk'uko mubizi mu muco w'Abanyarwanda bahambere, umugore ngo nta mugore ugira idini, ku byabaye ngombwa ko na mama joining Abadiventiste. Noneho muri icyo gihe cy'imyaka yatambutse, Abadiventiste bari bafite imyizerere ivuga ko iyo ukoze icyaha bemera kuba bari wari ukongeye ukabatizwa. Noneho uko kubatizwa k'uruhererekane yabaye intandaro ituma tuva mu Badive tujya mu Bakatolike. Mutinya kujya muhora mubatizwa? Papa, kuko nge ndumva mu myaka 7 nibwo twavuye mu Badive, nge mfite imyaka 7 tujya mu Bakatolike. Ariko muri iyo myaka 7 nari mfite, nari numvise papa yatubwiye ko yaramaze kubatizwa inshuro zigera hafi ko muri 42. Abatizwa inshuro 42? Numvise uko yakoraga icyaha baramubatiza. No, icyaha kandi yakoraga yagikoranaga na mukuru we w'umupasiteri mu Badive. Ariko kubera ko bagikoreye kwa pasiteri nyine mu nzu, ko ari ukunywa inzoga. Noneho papa kubera ko asohoka kwa mukuru we akagenda, kandi yari quartier y'Abadiventiste, ubwo abizera bamubonye ari kudandabirana, ubwo kibaye icyaha. Ariko pasiteri kuko ahise aryama, nta mwizera wamubonye, nta cyaha yakoze, ahubwo azajya kubatiza uwakoze icyaha. Noneho rero bigezaho ngo papa baza mukuru atase, aho wambatirije wowe uzabatizwa ryari? Rwose
ntabwo imibatizo nyemeye igihe cyose nabatirijwe nimba ko ari Imana kuki bundi itakuraho icyo gituma nkomeza kunywa inzoga. Nibwo rero yatwicaje nk'abana n'umugore ati uhereye uyu munsi ku cyumweru misa ya mbere, kuko padiri niyo amaze gusoma ivanjiri uragasoma nta rubanza. Inshuro mbatijwe nimba ntarabashije kubona imbaraga zo kubireka, njyewe n'inzoga ubwo twararemanywe, reka njye aho babyemera. Ubwo nibwo twese tujya mu kiliziya, kubera ko yari idini nayo mama cyangwa umuryango wa mama ufitemo imbaraga, kubera ko aho kiliziya n'ubu yubatse iyo paruwase, numva amateka avuga ko ari mu isambu yahoze ariyo kwa basogokuruza yatanze. Rero biza kuba ngombwa ko dusa n'abisanga mu kiliziya, tugiramwe imirimo itandukanye. Nakuze ndi umuhereza, nkura mbona ndi umusaveri, ndi umukarismatike, mvuza ingoma bimwe by'abakaraza. Mbese muri kiliziya nagizemwo imiryango myinshi mbarizwamo. Niga ubwo ntangira amashuri, ubwo ngize imyaka wa 13 nibwo nari ngiye mu wa kabiri secondaire y'Amana twita ishobora byose, twita yera y'abarokore. Numva itangiye kuganza ibitekerezo byanjye. Ntaho nari narigeze njya mu rusengero rw'abarokore na rimwe. Noneho ubwo nari ku ishuri nibwo numvise ijwi rimpamagara risubiramo amazina yanjye gatatu, ariko uri ku ishuri wari mu wakangahe? Mu wa kabiri. Nsubiye inyuma gato, ya miryango yombi nubwo yari abadiva abandi ari abakatolike, ariko bo bagiraga icyo bita imana yabo, bemeraga nk'imana gusumba iyo basanga mu isabato cyangwa mu kiliziya, bakayisengera mu muryango mu buryo bwabo gakondo cyangwa se mu buryo bwabo bari barashyizeho. Imana bakayisengera mu kibindi. Noneho rero maze gutangira kumva ryajwi ndi ku ishuri, niho naryitiranyije na ya majwi najyaga numva ya Mana yo mu muryango. Ntabwo buriya wasanga ari babandi bampamagaye, sinabyita, ariko nakumva iryo jwi rigaruka rivuga ngo nicyo gihe cyawe cyo kugira ngo ukizwe, uzakorera Imana. Kibaza se gukizwa, ndakizwa iki? Nkumva icyo kintu cyitwa gukizwa nkizi mu ba Pentecote, yarataraba EDPR yakiri Pentecote. Nkumva niho nkizi. Biba urubanza rukomeye, kuko mu muryango wabagamo suraga ivuga ngo uwabuze idini ajya mu badive, bipfa kuruta kwicariraho. Ushaka kubimbwa abo murokore. Ngo oya ako kantu gasubiremo, ngo uwabuze idini ajya mu badive, ngo bipfa kuruta kwicariraho. Ariko ushaka kubimbwa abo murokore. Nta handi babikurizaga. Hari masenge wari urashatse mu barokore, ari we mushiki wa papa, ashaka umukozi w'Imana mu barokore. Noneho bajya bareba bwa buzima bw'umuhamagaro bushobora kunyuza umuntu mu bigeragezo bisa niho bitarangira, gahita bavuga ati ririya dini rihindura abantu imbwa. Gute umuntu w'umugabo ashobora kuba atagira inkweto yo kwambara mu birenge yitwa ngo akorera Imana? Icyo gihe muramu wabo ari we mugabo wa masenge, ngo yajyaga mu materaniro yambaye bote, iza nkweto abashumba bajyana gucisha ubwatsi, nizo yarimbanaga ku cyumweru. Noneho baramubati ati mbega idini we riri gufasha kuba imbwa. Umuntu w'umugabo gute ashobora kugira imyaka ingana niyo agira atabasha kugira ubushobozi bwo kugura inkweto? Noneho bahita babidutoza gutyo nk'abana. Uwabuze idini ajya mu badivi, bipfa kuruta kwicariraho. Ariko ushaka kuba imbwa ajya mu barokore. Noneho numvise ryajwi, nakumva ibyo rimbwira ni amagambo amwe namwe kenshi najyaga numva mu barokore, abati ibintu bishaka kungira imbwa ntabwo mbishaka. Ndarirwanya umunsi wa mbere, ndarirwanya umunsi wa kabiri. Ku munsi wa gatatu hari muri weekend, ariko wa gatandatu iryo joro sinasinziriye. Bucya mu gatondo ndirukanka njya mu biro bya directeur, kuko nari nzi ko directeur ngo ari umurokore, njya kumubwira ibyo maze iminsi 3 ndwana nabyo. Directeur arangije ambwira ati rero nta kibazo, mu masaha 9 ndaza kugaruka mu kigo nsabe bayobozi uruhushya bakumpe. Hari ahantu ndi bukujyane bakagusobanurira ibyo bintu, iyo ndwara bakayikuvura. Kuko ngira namubwiraga ko ari amagini. Ariko warabisobanukirwa mu rwego rwo kugira ngo arusheho kunshyira muri mudu neza yo kugira ngo nishimire kuza kujyana nawe. Arambwira ati ndaza kukujyana ahantu hakuvura ayo magini. Saa 9 directeur aragaruka mu kigo aramfata, turagenda anjyana ahantu mu cyumba cy'amasengesho harimo abakecuru 6.
umutoya wari urimo w'inkumi yari afite imyaka 62, abandi bose bari hejuru y'iyo myaka. Aba bakecuru bari bafite icyifuzo gihoraho, basengeraga itorero no kwezwa k'umugeni. None tubagezemo babwira directeur aka kantu kazanye mu biki, aka kana tari ibintu kagira ngo mugasobanurire ngo kamaze iminsi 3 ngo byaragacanze. Turicaye muri ya kumisambi basengeragaho. None tukimara kwicara ko dukuramo inkweto nyine nge nkumva byari byo byose, atwo dukecuru tugiye gutera inzuzi tukambwira iby'iwacu. Ariko baranaziteye barabimbwira. Tukimara kwicara ngiye kubona umukecuru umwe ati mbona utitiri, bose bafatwa n'ibintu nge nari ntarakamenya ibyo ari byo, mbona barayititiza baritera hejuru. Ngiye kubona umukecuru umwe aramfashe, ahantu natangiye gutinyira Imana. Yarashaje bishoboka, ariko mbona aranteruye ankubita ku mugongo kandi agendera ku kabando. Ngiye mu bitekerezo byanjye nkibaza, uyu mukecuru ushaje gutya izi mbaraga zo kuba nteruye zikuye. None uko kinkubita ku mugongo, uko nzengurukana babandi nabo ubwo bari gusenga, ngiye kumva numva undi atangiye kumbwira, none wakoresheje ururimi rw'ikinyarwanda kuko uwari umpetse ibyo yavugaga sinabyumvaga. Ariko numva undi atangiye gusobanura ibyo umpetse ari kuvuga. Binjira mu muryango wanjye, binjira kuri ya Mana y'umuryango, binjira kuri miterere y'umuryango, bambwira imivuka ryanjye, bambwira byo ndi mwako kanya byose babishyiraho. Ndangije mfata icyemezo mu mutima, ndavuga ngo nimba ari n'abadayimoni bakaba babashije gufindura imibereho yanjye, ndabakurikira. Ubwo nibwo barangije guhanura no kumbwira ibyo byose, no kumbwira uko nzaba umukozi w'Imana, buryo nzavuga ubutumwa. Ariko nkibaza mu muryango wo kwa runaka nzavuga ubutumwa bwoko ki, ko ku kimenyetso cy'umusaraba hari kuri Noheli gusa, nzavuga ubutumwa bwoko ki? Nuko baransengeye, turasohotse na directeur ansubije mu kigo. Aramwe ati rero biriya bintu wabonye uti wabibonye uti? Ntabwo atereka nkubwire iti nimba ari n'abadayimoni, nimba ari na nyabingi zanyu nazikunze, izitagusabye umufuragiro, izitagusabye ihene, izidasaba inkoko, nyabingi zikubwira ibyawe byose kandi zitagize aho zihusha, izo nanjye nzazikurikira. Directeur araseka ati noneho ku cyumweru nzaza nanone kugufata nkwereka ahandi naho bagira izindi zenda gusa na ziriya. Sawa ntacyo. Ku cyumweru nanone turagenda njyana mu iteraniro noneho ku rusengero. Tugeze mu rusengero barabwiriza, bararirimba, numva ndabikunze, mbona bitandukanye n'ibyo mu badive, mbona bitandukanye n'ibyo mu bagatulika. Noneho pastor ari kwigisha ijambo rivuga ngo twahawe, ngo umwuka twahawe ngo si ubwoba, ngo ahubwo ngo dufata mpira ibitekerezwa mu mitima y'abatarakebwe tukabigomorera Kristo. Mu gihe atarahamagara bihana mba nteye hejuru, ati muni mutambatiza amaraso yanjye muzayabazwe. Ntumbaze uko navuze ibyo, ntumbaze uko byaje. Ubwo nibwo basoje bajyanye kunyigisha no kunganiriza, ese ibintu wavuze urabyibuka? Ati ntabyo nibuka. Ese byaje bite? Ntimumbaze, numvise biza gusa numva ndavuze. Ati okay, ati noneho ati nta kibazo. Baranyandika, ariko kubera ko nari mu ishuri bigorana ko najya nkurikirana izo nyigisho zabo. Cyakoze icyo gihe hari abapasiteri bajyaga bakuza kuvuga ubutumwa mu bigo by'amashuri. Abapasiteri baza nkajyayo, ariko kugira ngo njijishe nanone famiye bataza kumenya ko nagiye muri bya bintu, nkabanza kujya mu mihango ya kiliziya, nava mu mihango ya kiliziya nkajya naza mu by'abarokore. Nuko umupasiteri wajyaga akunda kuza kuvuga ubutumwa mu kigo cya groupe scolaire ya Gihundwe aho twabaga twigaga, nibwo byaje nsanga aziranye na wa mugabo wa Masenge, amateka y'umuryango arayazi. Mu gihe bagiye kubatiza abandi aranga ati wowe uzabatizwa muri vacances, tuzabatirizwa muri famille mu muryango babizi. Ubwo nibwo natashye nihuse cyane, vacances igeze ndataha. Ntabwo wabatijwe? Ntabwo nabatijwe. Nagombaga kujya
mu gitambo cy'Eucharistia guhereza misa ya mbere. Wari n'umuhereza? Ndazamuka njya kuri paruwase njya guhereza kuko ntacyo nari kubwira muzehe, ntacyo nari kubwira mama. Maze guhereza misa ya mbere nibwo nahise manuka nihuta njya mu iteraniro ry'abarokore. Ngeze mu iteraniro ry'abarokore ndicara, ntibari bazi hana habari, abo twari duturanye bose muri quartier. Uko ndi gusenga muri wa muco w'abarokore binjira mu rusengero bagasenga, ngaruye amaso nsanga abo twari twicaranye kuri kagatebe kurubaho bose banyimutse. Ese nibiki? Noneho negere uwo nari ndi imbere, wari ndi imbere yanjye mukoraho. Utika abantu bari bicaye bati kwacina Yesu tu ti wowe mwene runaka abadayimoni bazi kwiyoberanya. Nuko pasteur arigisha arabwiriza birangiye none nsaba kongera kubatizwa. Abadayakoni batagira umwuka wera, Imana igikurinda abadayakoni batagira ihishurirwa. Bankubise Bibiliya mu bitugu ngo barirukana dayimoni zo kwiyoberanya. Reka Yo barankubita kwacina Yesu turasora abazimu bo kwiyoberanya. None ibitugu bihenda babaza ariko se dayimoni isaba gukizwa ibaho? Ngo abazimu bashe. Banjyanye nanone mu cyumba cy'amasengesho bagiye ngo kunganiriza, ariko bashaka kwerekana ko ari abadayimoni bo mu muryango w'iwacu baje kubavangira. Wanye ko mushaka kuba mwaragiraga abadayimoni bakazera? Ni bya bindi byavugwa, ni biravugwa. Noneho birangiye turataha, ariko ntaha nzi neza ko numvise amatangazo yuko hari buce mu icyumweru kimwe ku kindi gikurikiye bakabatiza. Kuko babatizaga paruwase icyo gihe bari bataragenda babigabanya ngo paruwase igira imidugudu mike. Iyo paruwase twabagamo cyangwa uwo mudugudu wari urimo yari iyo paruwase ariko ifite imidugudu igera muri 17. Bose bagombaga kubatirizwa rimwe. Barabahuza mu gihe cyo kubatizwa, nanjye njyayo mu rugo batabizi, njyayo no ku rusengero bataranshyize kuri lista babatizwa, ndagenda. Tuhageze ko babatirizaga mu Kivu ku gashyamba bari bubatseho utuzu tw'urwambariro, nagiye nambaye akaniforme ke ku ishuri kuko nabeshye mu rugo ko ngiye gusubira mu isomo, nkuramwe agashati n'udukweto mbimanika ku giti, manuka niruka nanjye njya mu kivunge cy'abandi ndinjira dushiramwe amakanzu. Utari kuri list? Tari kuri list. None uwitwa pasteur ya Kalisa n'uwitwa pasteur Antoine bari banzi. Ndavuga ninjya kuri Antoine aransubiza inyuma Nsebi, ninjya kuri Kalisa aransubiza inyuma Nsebi. Mu Kivu harimo abapasiteri benshi, buri mudugudu wazanaga na pasiteri wawo. Njya kundi mu pasiteri mbatiza mbaza amazina abankubisemo, nzamutse Kalisa barambonye ati umubatiza ubuhagaze. Ati uriya ni Damiane? Ati niwe. Ati Damiane urabatijwe? Koko urabatijwe? Ati abwira abantu ati nta wundi muntu nakongera kubatiza ntarihana, kuko nari narabimusabye narabimubwiye ariko akabyanga ngo mbanze nje kusaba mama na papuro rwanditseho bagasinya ko bampaye uburenganzira bwo kubatizwa. Yarabyanze, abona ndabatijwe rero. Ati nukuri Imana imbabarire, nta wundi muntu nabatiza ntarabanza kwihana, kuko biragaragara ko Damiane hari ijwi riri kumuhata, yaba arizi cyangwa atarizi. Uyu mwana ariho umuhamagaro w'Imana. Ubwo nshiye muri humye ukabubatijwe, Imana ikaba yemeye kubatizwa, genda ukorera Imana yawe. Akivuga atyo ya Mana yo mu muryango ibirahagurutse ati muri mwe havuyemo undwanya, ataragaruka cyangwa ngo apfe mwese ndabamara. Navuye mu rugo mbabeshe, ariko nagiye kubona mbona aho turi kubatirizwa, mbona paparaje, sogokuru, shangazi, haza itimu y'abantu 7 bo mu muryango. None ndibaza abantu bamenye ko ndi hano gute. Icyo bakoze babajije ati nindi mubatije wa mupasiteri haragira ngo ni felicitation, ati njyewe Imana ikoze igitangaza. Amaze no kumva ubuhamya Kalisa ntangiye, ntiyamenya ko agiye guhondagurwa. Baramukubita. Bamaze kumukubita no kubatiza, ubwo bahageze we ntabwo yongeye kugira undi abatiza. Abandi bakomeje kubatiza, we nyine baramusuzugwa, abadayimoni bamubyinira ku mutwe. Nuko barangije bavuze ibintu bitatu. Baravuga ngo uyu mubatije dore ni na munini,
hari umwana munini icyo gihe hari amashereka n'ibiki byose byari bikinyuzuye mumukuremo igiturisho mujye mumuturiramo nibibananira mumusike mwirangi musige mwirangirwa rusengero yanyu icyo naco nikibananira basi mumukoremo vaze mujye mumutegura mwindabo kuko uhereye nonaha nta kiru wacu bahise baguca bahita bansha ngira ngo ni brag ndazamuka kuko nubundi nta mihango yindi nta celebration zindi nari bujyemo ndazamuka ngeze munsi y'urugo nsanga byakomeye mushiki wanjye dukurikirana niwe wahagaze mu marembo arambwa tumva nkubwirte nimba wikunda nturukandagiremo kuko imigambi iri ahantu yikira uwo munsi nabatijwe nibwo natangiye guhekenya imyumbati navuye mu mubatizo njya guhekenya imyumbati nkuye mu murima kuko banze kungaburira banga kongera kwemera ko ninjira mu rugo ntangira kuraraguzwa mu bihuru Imana igira imbaraga Imana ifite ubutware ijoro rya mbere riracyaho najyaga ndara munsi y'urugo mu ishyamba ry'ikawa mushiki wanjye akajya nzanira y'ibiryo ariko nawe baza abimpaye kabiri bamenya ko abinzanira bakubitana nawe azamukanye isorori bamukubise nk'izahisha amateke nawe abicika ati singiye gupfa tangira ubwo ibikoresho by'ishuri bavuye aho ngaho nabatirijwe bahita babitwika sukamo peteroli baratwika n'imyenda yose baratwika bati nta muntu tugifite ikimenyimenyi mu gihe ngaruka mwaka cyo kwibuka bajize genocide bajyaga bibuka bakibuka bagera hagati bati mureke twibuke n'icyapfuye gihagaze uwo bibuka wapfuye hagaze ni njye Imana igira amaboko ubwo buzima mbucamo nasenga Imana ikambwira ati uzabayobora bazakugarukira mbese wabaga icyo gihe wari kiba mu bihuru nabaga mu bihuru cyangwa nkagenda kundi muntu uri aho wumvishe histoire wenda kanshumbikira udatinye utagize ubwoba ugize ubwoba kangaburira nkagenda gusa ishuri wayisurireka ntabwo byabaye ngombwa ko dufunguye vacances irangiye nasubiye ku ishuri kuko nigaga ndasabwa minervare kubera ko nari naratsinze neza muri kirya gihe umwana atsindaga neza akigira ubuntu noneho nsubira ku ishuri ariko nta gikoresho nta kintu na kimwe mfite ngeze mu kigo manda y'uwari pasiteri w'abanyeshuri bita pasiteri ingwi birarangiye habaho amatora yo kugira ngo batore undi pasiteri nari ntarakamenya itangiriraho riba muri Bibiliya ntazi n'ibyahishuwe aho biba habaye amatora barantora ngo ni ngiye ngugiye kubabera umuyobozi nkaho gese muntu hoye munzi ngoya ngo ni wowe ngo tugomba gutora ukatubera umuyobozi ntabwo ibintu nzabishobora ati ibyo birakureba twagutoye kandi ntabwo dusubiramo amatora sinamenya ko muri rya torwa ryanjye ku ishuri Imana ifitemo umugambi wo kugira ngo mboneremo ibikoresho nkomeze ubuzima bw'ishuri munsi wa mbere urarangira icyumweru gishize nibwo nange nagiye kumurika imihigo yanjye nk'umuyobozi mushya murika imihigo itabaho mu masegonderi murika imihigo ya nibature murika imihigo nibature mu banyeshuri nzayikoresha abantu bose baraseka baratangara ati ibi bintu se uzabishobora ntabwo ati tuzajya dukora nibature iminota 10 ariko dusenge abanyeshuri ati ntabwo mwese ninde utabyuka ngo ajye muri dushe isaha yo twabyukiragaho tujya muri dushe uzajya ubyukaho mbere iminota 10 aba turi gusenga duhite dukora dushe dutangira bamwe batabyumva abandi bakabyumva nuko ariko noneho uko dusenga muri ya minota 10 uko tukomeza gusenga Imana ikagenda ivugana natwe Imana ikagenda idushyigikira kera kabaye turi mu materaniro ngiye kubona mbona umukobwa umwe witwaga Beatrice ati ndashaka gushima Imana ati se urashima Imana iki ati ndashimira Imana mu myaka 3 maze mu iki kigo nasenze Imana nyisaba impano none iri joro Imana yangendereye impishurira impano yanjye ati niyihe ati narose sikurota si ibya bose se warose iki ati njye narose ngo Yesu yimete nakamambiri ati nkabona abanyeshuri bose mu kigo ngo turi kuguha ibintu ndangije icyumweru nta gikoresho na kimwe na teding ishuri nta umfatira note nta koga ndoga mpindurika indogera muki ndoga na niki nta kintu na kimwe noneho uko ari habivuga nkumvundi ngo siko nange ngo narose mu ikaramu uziko nange narose mu hikayi bose ngo bahuriza ku nzozi zuko bose bandose noneho birangiye baravuza bati rero
ibi bintu twese twarose tukabihuza duhereza umuyobozi wacu ibintu nubwo tutazi neza impamvu Imana yabiduhaye mureke turotora inzozi tuzikabye buri wese icyo yarose akiruka akakizana aho niho nongeye kugira ireme ryo kubona ibikoresho no ndarira cyane ndi kureba uburyo Imana intabaye muri ya marira nibwo banyagera barambaza ati ubundi ni ibikibi nibwo kiri muri ibyo nagiye kumva numva mu biro kwa directeur bantumyeho papa yarahageze amenye ko nasubiye ku ishuri sanga ari gutonganya directeur ntabwo tubundi umwana wanjye gute yiga nta school fees ko ntari imfubyi ko ntari umukene ko ntari ikimuga ninde wababwiye ngo mumfashe hari ubufasha nabasabye mwaritegereje musanga ndi umugabo utashobora kwishyurira umwana ishuri naho nukugira ngo mvutse n'amahirwe nari mfiteho kuba niga mpaka nzagaruke kuri ya mana yabo mpageze directeur turi kumva ibyo papa wari kuvuga rero already ubwo Minerval irakenewe ahubwo umwanya wawe ubwo tuzawusimbuza undi mwana ndangije nabwo atari ko ntacyo yaba ari hano cyangwa yabagiye wampa umwanya nkabanza nkakubwira akantu ntigeze nkubwira ati se nagaki papa ahita akeka ko ngiye kuvuga histoire iri hagati yanjye nabo arasohoka nsigarana na directeur papa ari kubitaragenda directeur imubwira ibyanjye byose arambwa twese birashoboka ati uhereye ujya munsi wanjyanaga gusenga niho intambara zatangiriye wowe unkurikiye ntabwo cyaba ari gitangaza kuba watindana n'Imana wasenga ugasenga ugira ngo ikigeragezo gikurweho ahubwo ukabona kimeza andi mashami ntabwo ari ikitangaza biravuze ngo ibyago n'amakuba by'abakiranutsi ni byinshi ariko Uwiteka adukiza muri byose kandi mbibutse neza ko ibigeragezo byose ntibizanwa na Satani hari n'iby'Imana ishyigikira kugira ngo yigishe umuntu kabiri kugira ngo ubwayo yerekane gukomera kwayo muri wa muntu ibyo biraba maze kubimubwira rero directeur ntiyabyumva kuri ensemble maturiho mu gitondo papa aragaruka none haratongana atonganye directeur ati nta yindi mpamvu yindi nta yindi shwa yindi byana umuhungu wawe kuko abanyeshuri babandi bampaye bya bindi twasenganaga nabo nari narabahaye témoignage narababwiye ibintu byambayeho bose basakuriza rimwe kuri ensemblema bati ntibishoboka ibya Damiani turabizi ubwo nimuba mwirukanye abarokore twese mw'iki kigo muraba mutwirukanye nibwo inama y'abarimu yisiterana banzura ko nubundi nta mafaranga yabo bishyuraga n'amafaranga n'aya leta turamwirukanira iki ubwo maze kumenya ibibazo biri hagati ye n'umuryango we muramwirukanira iki ahubwo umwaka mukavarinze bafata icyemezo cyo kundeka gutyo papa abona ko wa mugambi wo kunkuza mu ishuri utari bushoboke nibwo bahinduye izindi strategy mu ishuri ubwo nari ngeze mu wa gatatu umwaka wa gatatu n'uwa kane n'uwa gatanu ibihembwe bibiri ni imyaka nahuriyemo n'akaga katigeze kabaho burozi bw'ubwoko bwose nafataga ikaramu igahinduka inzoka mu maso yanjye muturuka mu muryango se muri famille ibyo bikaba birabaye ibyo narindiho bikaba birarangiye igihe kimwe babona ko ibyo byose narwaye igicuri imyaka iyo 2 n'ingahe n'amezi angahe ndwara igicuri cy'igitererano gituruka muri abo bantu kuko badashaka ko nkomeza kwiga igicuri cyamfataga ndi muri kaburimbo cyangwa kikamfata ndi nk'ahantu ku ruzi cyangwa mu banyeshuri benshi kugira ngo nkorwe n'isoni turasenga cya gicuri nanone cyagendeye muri cya cyumba cy'amasengesho ninjiyemo bwa mbere muri babakecuru niho nagiye baransengera barambwira ngo uhereye none ntabwo uzongera kurwara igicuri ukundi kiragenda kivuyeho bamenya ko ahari cyavuyeho bandoga ibintu byo ku imbwa ntivugira bwejuru ukavuga nkakumva mwarimu akabaza akanigisha yajya kubaza umunyeshuri ngatera agatoki hejuru nzi neza icyo ngiye gusubiza navuga sound yanjye igasohoka nk'akabwa ubwo ishuri ryose rikikanga kandi sinongeraga kwicara nahita nsohoka nkagenda ibyo nabyo babakecuru baransengera birabikurwaho finale njya kugira ngo ubwo buzima burangire
nasubiye nanone muri vacances nyigezemo sinari kuba mfite iyonjya sinari mfitiye kuvuga ngo ndashyikira mu rugo oya kwari ukugenda gusa muri quartier ibintu biraho ariko noneho cya kindi Imana yakoze cyo kwitwa umuyobozi w'abandi Imana impa ubwenge bwa kiyobozi areba umwana nkamureba abona mu ishuri umwana ukomoka mu rugo rusaba umunyu si ngombwa ko akubwira histoire y'iwabo uramureba ukamwibwira uwo sinamwegeraga ko nabonaga ibibazo mfite n'ibyo afite tubiteranyije byabyara urupfu nkegera uwo mbona ufite mu rugo ahantu hafatika avuga ati wowe urambeshya ntunkunda ati pastor ndagukunda unkunda ute n'igihe nkuyoboye ntazi wanyu ngo pastor ngo urashaka kuzadusura ngo yo ngo mbega umupasiteri ugira urukundo ngo ni karibu akabahamagaye iwabo ati rwose mumbabarire nzazana n'umushumba n'umupasiteri wacu mu ishuri yambwiye ko agomba kunsura rero muri vacances za passing icyumweru wacu turi kumwe ubwo nkaba nateguye nka batatu nkabo vacances karangira ndi mu urwo ruzerero nagaruka ku ishuri bakagira ngo mvuye muri vacances kandi mvuye mu ruzerero aho nkubise icyumweru nkavanga kubita ikindi ahandi nkavanga kubita ikindi nkagaruka ku ishuri biza kugeza ubwo nabo bamenya ko ari strategy mba nakoresheje bitari urukundo maze kumenya ko bamenye noneho birangora vacances ya nyuma nabayeho mu buzima bw'ishuri nayipasinze mu kigo abandi baratashye mvugana n'umuzamu w'ikigo mubwira ibyanjye byose ndabarira tujye twiraranira nta handi mfiteho kujya aranyemerera tukajya twibaniraho ku ishuri nkamufasha gukora ibuzamu noneho nibwo baje kumpamagaza hari umugabo watambutseho aho nyine wo muri quartier uziranye na data abona ndaho ku kigo tikutatashye none se ntabwo uzi ibyanjye ati siti narabyumvise ariko sinabimenye neza timbwira munyuriramo muri make arangije aragenda atonganya papa teranye n'abandi bose mu muryango bahuye akamutonganya nibwo baje kundeba ku ishuri aravuga ati reka none umusenzi tumukureho ubwo njya kwa data wacu uko ariho bari bambwiye ati umuryango ejo tuzaza kugusaba imbabazi jya kwa so wanyu kuko ejo twese ntozo tuzateranira ndagenda nari mu rungano n'abandi bana nyine twari mu rungano rumwe kwa data wacu ku mugoroba twicara ku gatanda kari mu gikoni twese barateka bararangiza bajyana ibyo bajyana mu nzu n'abana babajyana mu nzu nsigaraho mbaza umuka data wacu ndabaza se ko nsigaye hano bimeze bite yansubije ijambo rimwe arambwira ngo uraza kugendera rimwe njyewe ngira ngo nukugenda nariye nkarira mu gikoni byose nkabikora nkajya mu nzu ndyama naho ambwiye kugendera rimwe ko abatazagaruka mu isi y'abazima imbere yanjye nabonaga isafuriya ya muvyelo barabadive nkumva bwe wenda hari ibindi bintu wenda ni imitobe cyangwa n'ikindi cyangwa se hari amateke mu cyaro bajyaga bateka gahira iminsi 3 ngira ngo ubwo hari nayo batetse nibwo yazanye n'umukobwa we baraza baterura ya safuriya bayitereka ku mashyiga ari hafi yanjye bafunguye mbona n'amazi ari kubira bazana inkwi bashyiramo bamaze gushyiramo ntawankozeho bakinzura umuryango w'igikoni bansigana na ya safuriya sinzi uko bagiye rero aciye akanya gato cyane nge ni amateka nyuma y'umwaka n'amezi 2 yambwiraga ko nahise njya muri ya mazi noneho umuhungu wabo mukuru n'umwana wabo wa 4 mu nda yabo ariko niwe muhungu mukuru yari ari ku muhanda agarutse aciye mu gikari agira ngo ni nk'akaviro moteri ka taye nka moteri yibaza ikintu gitogota gutyo biramuyobera ariko yibuka ko ihene n'intama zararaga mu gikoni ateye urugi umugeri hamwe n'umugambi w'Imana akagufuri gato kariho twa tugufuri bakingisha nk'amavarize karacika we yasutse hasi y'amazi agira ngo ni intama cyangwa ihene yaguyemo ninjye warimo none se wari wageze mute nagezemo ku mbaraga z'uburozi uko nubundi bantererezaga ibituma mbwejura uko bantererezaga ibituma mfata ikaramu igahinduka inzoka ntabwo bari kunanirwa kumenya indi strategy bakoresha ngo ngeraho bashaka kongera noneho amateka rero ambwira ko banjyanye kwa muganga muri aya masashe abari mu mifuka y'isukari kuko nta mubiri umwe bari guterurira rimwe nk'umuntu inyama zari zabaye inyama bashyira mu isashe baraterura bajyana kwa muganga ni bande bakujyanye kwa muganga se ni abaturage bahuruye
none ngeze kwa muganga namaze umwaka n'amezi 2 ntazi ikinjira n'igisohoka nuko ngaruye umutima nyuma y'icyo gihe muganga wamvuraga arambaza ngo usengera nicyo kibazo cya mbere ambajije kibazo cya kabiri arambaza ngo uri muntu ki ndamusubiza ngo ndi umukristo nsengera mu bapantekote ramwe ngo bamwe bagira batyo ndambwa ati yo niyo password yacu ramwe ngo ubakomereho n'Imana yabo yikomereho nibwo yampaye amafoto already nuko ntayazanya ariko ubutanshobora kuzayazana y'uburyo naje meze rambwira ati rero ibyica abandi nkurikije uko waje umeze wari umupfu iyi Imana ikugaruriye ubuzima ntabwo ari nge wakuvuye kuko nta bubasha mfite bwo kuvura umuntu wari umeze nkawe ariko Imana ikugaruye ifite impamvu y'ikikugaruriye haleluya ubwo nibwo nagarutse ngeze ndataha subira muri quartier subiye muri quartier Imana irambwira ngo feri ya mbere witegure ibimbwira ikoresheje umuhanuzi witegure Imana igiye kukujyana mu mujyi wa Kigali none se wenda tugarutse kwa muganga ninde wakurwaje bakubwiye ko ninde wakurwaje mama yandwazaga yihishe imbabazi z'ababyeyi yandwazaga yihishe rimwe na rimwe ngo akaza kundwaza twayisuka nk'umuntu wagiye mu murima bo muri quartier bakabazi ko yagiye mu murima agahita aza kwa muganga nuko n'abandi bantu mu muryango rimwe na rimwe ariko bakure ariko bamwe bo hafi aho ntawangezeho utashye wasubiye mu rugo nasubiye muri quartier ariko sinari guhinguka mu rugo nasubiye muri quartier mu rwego rwo kubereka ko nkiriho ariko bukeye bwaho nibwo uwo muhanuzi mu gatondo yitwahuye mvuye muri Nibature arambwira ngo Imana iramubwiye ngo ubuzima bwanjye n'umuhamagaro wanjye nibyo nyuzemo byose bizakorekera i Kigali mbibutse ko aho niho ubuzima bw'ishuri bwahise burangirira sinongeye gukomeza ishuri kuko urumva nagiye ngeze mu wa 5 mara umwaka n'amezi 2 abo twari kumwe bari barangije nge rero kubera n'iryo hahamuka n'ubwo buzima niki wapi ubwo nibwo nahise ntangira kwibaza ngo ese Kigali nzagerayo nde umuhanuzi arambwira ngo wowe kwibaza uko uzagerayo ugitera intambwe yerekeza ku modoka z'igi Kigali Imana izagaragaza ko ariyo mwavuganye mbikora bikino kuko sinabyizeraga numvaga bidashoboka kuva muri gare ya Rusizi ugera i Kigali cyari 1800 kuri bisi umuhinzi umunyembaraga w'umugabo nkawe yirirwaga hingira 400 umunsi wose nibaza uburyo ayo mafaranga nzayabona nta mbaraga mfite zo kuzajya guhinga nta nuwangirira icyizere cyo kumpa umubyizi ngo muhingire ngo wenda mpingire ayo mafaranga ariko ngitera intambwe koko mbikora bikino nkugerageza nagiye mbona Imana ntabwo nayatoreye rimwe ariko nageze kuri bisi mfite 2,000 ntoraguye mu nzira nkigera kuri bisi mukumva yarati arantonganya bikomeye batubonye aho twagutegerereje yantegereje hari gahunda twari dufitanye ariko iyi Imana igira ngo yikorere yakoresha nabo utatekerezaga ko bayumvira kuko biravuze ngo iyo ivuze ijwi ryayo ubwaryo riramburuza impara rero ivuze nta wacejeka nsanga yavugiye no muri konvayeri nsanganira ati hute wadukerereje tumwanya wawe ni usigaye yonyine nakubikiye umwanya nagutegereje ndakubura ntituziranye nta gahunda dufitanye atari ko yambikiye umwanya utishyuye nicaye ntarishyura konvayeri yajya kungurita ikimaze kwicara ubwo nibwo nazamutse tuzi Kigali nza mfite ibyiringiro byo kwishyikira kwa mukuru wanjye ngeze Nyabugogo kubera impamvu ziyo nturutse n'amateka muhamagaye ambwiye ngo atuye Kimicanga ndebye naho ndi mbona ni ku mucanga nimagina ko nahageze ndahagarara ijoro ringwaho si muntu ko ataraza ubwo najyaga guhamagara nkoresheje tuvugane utaraza Kimicanga ko mbona ndi ku mucanga sinzi uburyo nahise mbona umugabo utambutsa aho ndamubaza tewe ko umuntu ambwiye ngo Kimicanga ni yari kandi nkaba mbona nsa n'uwahageze ndabigenza ute ko bunyiriyeho umugabo arande baraseka namwe ati urajya Kimicanga ati none se ubumvaga wahageze tore dubunumvaga nahageze tese ukomotse he ndamubwira ati mana we ubwo bibaye mu masaa 3 z'umugoroba namwe ati rero Kimicanga yazisa sinzi kuri bugere bitanahaza namwe ati ntegereza aho ndaje nkuyobore
aragendagura umugati ahita aragaruka. Naho yari umushoferi wa minibus, icyo gihe hakoraga za minibus muri taxi ya Kigali. Yakoreraga ku muhanda Nyabugogo, Nyamirambo na he. Arambwira ati rero tingiye kukujyana, tingiye ntiwe ku kidirishya. Ku kidirishya ati wese ku idirishya umuntu arahatura bikakunda. Ati nyine nagakaritsiye ati ndakujyana ejo mu gitondo. Nibwo uzagera mu Kimicanga. Ntacyo tugende. Aranjyana amicumbiwe, ndara ku kidirishya mu gitondo, nibwo yanjyanye ampereza ngo bisi iri bungeze Kimicanga. Ngeze Kimicanga mpamagara ya nimero mukuru wanjye mubwira ko nahageze ku cyapa cya bisi, araza aramfata, nuko mbana nawe amasaha agera nko muri 6. Twabanye kuva saa 6 z'amanywa kugera saa 6 z'ijoro. Saa 6 z'ijoro nibwo yaranyirukanye. Anyirukana ibaruwa imubwira ko nasaze, yari yamugezeho nka saa 11 z'umugoroba, na telefone bamuhamagaye bamugati wo musazi twumvise ko yaje Kigali, na kusariraho birakureba. Kandi koko nangizo saha nari maze gukora ikimenyetso cy'ubusazi mu maso ye. Umugore babyaranye 6 icyo gihe bararambagizanyaga. Sinari nzi ko abahungu n'abakobwa b'i Kigali bateretana banaryamana. Nari nzi ko umukobwa aryamana n'umuhungu barabanye. Data wanjye avuye ku kazi azanye na nyamukobwa inshuti ye, mbona umwe agiye muri dushe undi agiye mu cyumba. Aho nicaye aho nagakiza kakiri gashyashya n'ubwana sinzi wo biva niyo bijya, numva intambara mu mutima. Tubwo ntugiye kumufatanya cyaha uzihanira. Umukobwa ko mubizi ko atarashaka, ura mukobwa ari kumara iki mu buriri. Umutima urandya, nibwo nasohotse njya mu gikoni fata umuhini wa rakerete. Ndaza nkubita umukobwa w'abandi. Sohoka hano wandaya wano si muri rogi. Boss yavuye muri dushe, umukobwa yirutse yagiye. Ati sakosha aho. Noneho boss yahamagara kumva telefone iraho, akagira ngo ni bimwe by'abakundana, ubwo wenda aragaruka. Bigeze nka saa 5:40 umukobwa nubwo amuhamagaye arira. Uburu bwaganyanga, ubure n'ubwambwizira kunyanze, unteze muri ubuna wawe mbondagure. Siyagukubise bivugwa. Okay. Agarutse saa 6 zuzuye topa unari ndyamye ku kamatera hasi. Fata amazi amena n'umujinya. Ndikanga ndabyuka. Ati nikote. Ntibambwiraga ko wasaze nkagira ngo n'urwenya. None uje kuntura ibisazi. Ibintu wakoze nibiki. Ati se bihe nakoze. Umuntu wamukubitiye iki? Atatote mvana ahubwo buraya bwawe. Wabaye indaya bingana bityo, wabuze ubwashaka wirirwa busambana. Uriya muntu nuwaye ko arari mu buriri bwawe. Arambwa ati none ati ngwino hano nkubwire. Ndasohoka ngeze hanze yankubise inshye ebyiri ahita arakinga. Ahamagara abaturanyi ati hanze ndi kuhumva umujura. Usohokanye ferabeto, usohokanye rakerete, ndiruka. Ubwo nibwo ubuzima bwa Kigali nabwo bwanshanze. Ntangira kuba huruze rero. Mu gatondo ndabaririza menya kwa marume kwa Kacyiru hakurya ya Kimicanga. Ngezeyo nawe nsanga amakuru yamugezeho ibaruwa na telefone. Kagahungu karasaze nagusarira twumvishe ko bisazi byamuzanye i Kigali shauri yake. Marume akibyuka kigera mu gikari abona ndicaye. Ahita hamagara umuzamu. Tiriya mbwa yageze hari yati kuko nari hafi ya kararo k'imbwa ngira ngo ni imbwa yacitse ikiraro naho ninjye ari kuvuga. Umukobwa w'umukozi wareraga umwana nari mutumye ngo anzanira amazi yo kunywa, agiye kuzana ikikombe ngo nywesha amazi asanga shebuja ahagaze mu muryango. Nibwo nasobanukiwe ko imbwa bari kuvuga ari njye. Ngo ati icyo kirahuru kijyanye. Ati uriya muntu yavuze ngo uri nyirarume ngo yaransabye amazi yo kunywa. We ngo uzaza wese yiyitiriye isano ngo muzakingura. Ngusubizayo vuba. Ngo imbwa isangira n'izindi nanyweshe karaka base k'imbwa. Nibwo namenye ko ari njye babwira. Ndangije njya kuri robine nywesha amashyi, ndambwirwa gusohoka. Biranga. Kunumva ndasohoka banyimye amazi. Nta n'ibiryo bampaye. Nta n'icumbi bampaye. Ndasohoka nge. Imana n'umukozi w'umuhanga nta kigeragezo na kimwe cyatera Imana ubwoba. Ngo kiyibuze gukorana nawe ngo nukuri mu bigeragezo. Ubwo nibwo numvise ijwi ariko sinaryitaho. Numva ijwi rimbwira ngo mwuru rugo nzahagukoreshereza igitangaza ngo kandi ugize umutima ukomeye wava hangaha ugikoze
ugitangaza njyewe ndasohoka. Nibwo gusohoka nahise ndombereza ngenda mbaririza nigira mu cyumba cy'amasengesho cyari ahantu mu Rwintare, turagenda turasenga. Tugisenga bahanuzi bajya mu mwuka n'ubundi bambwira mugambi w'Imana ku buzima bwanjye n'impamvu z'uruzerero mfite, bambwira n'uburyo Imana izankoresha. Barataha, batashye ngira amahirwe sanga aho ngaho nyine baracyemerera abantu ko banavuga ko bari gukora y'ijoro bigakunda. Ndabaga ati ndakomeza nsenge bwahe kuko ari kugira ngo mbone aho ndyama. Umunsi wa mbere, umunsi wa kabiri, ku munsi wa gatatu bagarutse ntabwo urasoza amasengesho, babona naranambye. Nubwo niko kumpa amata bampa n'utundi, nsoje ati rero tubabarira utahe. Nibwo ndataha. Ntaha mpita niga umushinga wo kujya menya buri munsi icyumba cyasenze. Mba mu ibyumba ndabimenya, bigeze ubwo nabwo biramenya. Bajya basoza bagatanga itangazo bakavuga ngo itangazo rya mbere na Damiyana atahe, abadiyakoni bazinga imikeka. None se nta nubwo wari wagize ubwenge bwo kuvuga ngo wenda ushaka akazi? Nari kushaka akahe? Nari kumenya iby'akazi se bigenda bite? Nari nki muri kwa kurindagira kw'icyaro n'ubujiji n'ihahamuka ry'ibigeragezo nibereyemo. Noneho ibyo bimaze kumbaho, nibwo nicaye nibaza ibyo ari byo, njya mu kindi cyumba. Ngeze mu kindi cyumba babonera umusore waje gusenga nawe, nuko Imana ivuganye nanjye nanone muri ya mateka, mbona umusore ararize. Dusohotse niwe wampaye akazi ko mu rugo. Yari umwarimu ahantu bita hano za Rwampara, amakazi ko kumutekera, ariko nawe yabaga muri chambrette. Nambwira ati rero uzajya uzuteke umesere uhoropere, nzajya nguhemba. Yampembaga 1500. Nzajya nguhemba ariko ibyo kurara ntaho mfite nanjye nakuraza. No kugira ngo byibuze ujijuke, kabiri ujye ubona aho wirirwa, gatatu ubone n'ibyo urya, ariko aho kuryama nanjye ntaho mfite. Ndavuga ati nabwo urakoze. Turakorana nk'amezi 3 nza kubona kandi noneho katuma nzajya nkora mbayo, ngakora ku mugoroba nkajya kugangika. Noneho kandi ndagakora nkajya ngakora mbayo mezi nkanga hashize. Tabaye ibi ntabyo reka ngiye gucuruza. Nibwo nasezeye. Waramaze kubona amafaranga ahagije? Ndavuga ngo ngiye gucuruza. Kuzunguza byari bigishoboka, ibintu byose umuntu yazunguza mu mujyi wa Kigali byari bigishoboka. Ndakumanukiye ngeye Nyabugogo kuko hari abantu birwi iwacu benshi nari maze kumenya ko bazunguza imyenda. Na mukuru wanjye wa wundi kariko kazi yakoraga acuruzaga imyenda, ntamwegera nawe ati se wamfashije nubwo utazunguza ariko ukajya umfasha kurangura nkizunguriza. Hanga tuva nkubwira iti tuzagwa handi. Nuko nize gucuruza imyenda gutyo, no kutabimenya n'iki byose ndazunguza. Gihe kiragera polisi nayo bimenye ko akajagari kabaye kenshi, dutangiye kujya tugurukana polisi. Barabitwara ibya mbere, abo twazunguzanyaga barongera barandemera, nongera ndazunguza. Ubwo buzima buza kuvaho. Buje kuvaho bwo kuzunguza, mbona igishoro gisa n'igifatika, ndagenda nkodesha akametero Nyabugogo, mu isoko rya Nyabugogo, ntangira gucururiza Nyabugogo. Ubwo nibwo nabonye umwanya none uhagije wo kujya gusenga nabiteguye. Icyo gihe nasengeraga ku mudugudu wa Rubonobono, tukajya dusenga, turasenga. Imana irambwira ngo igihe kirageze kugira ngo umuryango wawe umenye ko ari njye wemeye kunyura muri bya bindi kandi ukabinyuramo kubw'umugambi wanjye. Ndibaza uko bizagenda, biranshobera. Mu gitondo ijwi ry'Imana rirambyutsa mu kageto nabagamo, rinsaba gusubira kwa marume Kacyiru. Rambwa ngo genda ujye gusengera umugore we, dore inama ziriho nizi. Bafite gahunda yuko umugore agiye kujya Nairobi ngo gushaka abaganga ba specialiste
kugira ngo barebe ko babafasha mu kibazo cy'umwana bakeneye. ntabwo babyaraga, bari barabyaye umwe babura urubyaro. Eh. none kugira ngo njye Uwiteka ngaragarire muri wowe ko ndi Imana ntari umusazi nk'uko bakwita umusazi, ngiye kugukoresha umusengere abone urubyaro. Nibaza uburyo ndi busubire hahandi biranshanga. Ndagenda mageze muzamu yanga kunshingurira, kubw'amahirwe haza kuza imodoka yarije ifite ibyije gufata, bayikinguriye nanje ninjirana nayo, mpita njya mu gikari. Muzamaze kunkura ati bushize igihe cyashize ibyo wari udukoreye, wari utwirukanishije tubabarira uva. Niko bosi kumva ndi gutongana n'umuzamu arabyuka ati umuntu waje gutonganira mu rugo ninde, asanga ninjye atari ko urashakira iki mu rugo. Ntabwo atari ko watuje gakeya tukavugana ko none ntacyo nje kugusaba. Mvugana n'abasazi nabo mvugana nabo. Ubwo umugore nawe barabyutse na pianwari amaze kubyuka. Ubwo umugabo nibwo yaragiye kuvugana na wa wundi w'imodoka wari winjiye, mbafasha umugore mfata amaboko ntangira kumusengera. Uko musengera umugore avuza induru, akwasakuza bazamu n'abakozi bose bagiye guhuruza shebuja. Umugabo aje ati tumusaza mfatiye umugore mu maso, ndangizanire telefone mpamagare kuri polisi. Uko agitekereza guhamagara kuri polisi, umugore yumva natangiye kujya mu rurimi rw'Isiyoni, ntangira kumubwira ya migambi n'imigabo bafite n'ikimana inzaniye mu urwo rugo. None umugore ati sheri tumva ati nabya bindi arabimbwiye ati ngwino wumve. Umugabo araje yumva ndiyo ndababwira ibintu baraye bari gupanga. Umugabo ati tabagore mugira menshi, tubwo wasanga wabo imubwiye tese nkabimubwirira hey. Ndavuga ati nimwumve rero, Imana yemeye ko nsha muri bya bindi byose muzi nanyuzemo, niyo ivuganye nanjye ngo kubgayo atari uko mukiranuka, atari uko muyuba, kuko kugira ngo yinyubahishe gusa ibahaye umwana kandi w'umuhungu. Umugabo mbona ashyize telefone hasi aramanuka aricara ku gasima. Ngo uvuze ngo iduhaye ngumva ngo imutanze nk'uko bivuze koko nimba ariyo Mana nanjye nzayikurikira. Ndavuga ati uwo muhigo uhize uri tayari wo kuzawuhigura, kuko Imana yo mu ijuru irabikorera icyo bivugiye. Ndamusengera nsoje, nagiye gusoza ameza bayuzujeho ji, amata, imireti batetse bateguye, kandi umunsi wa mbere nza banyimye n'igikombe cyo kunyweramo amazi. Rero wowe ukurikiranye ubu buhamya, si ikibazo cy'uko waba uri guca muri situation abantu bose bakakuzinukwa bakakureka, birashoboka. Ahubwo tindana n'Imana, kuko aho abantu batari Imana irahari. Umunsi Imana yahinduye amateka yawe abantu bazizana. Turariye turanyoye turatashye. Tumaze gutaha mvuye muri wa mwuka niki nanjye nta nivatse koko mwuka byaramwe. Noneho nitabikora sibwo nzaba mbaye umusazi burundu. Undi mutima teski tubundi byo wavuze wowe hari ibyo wigeze utegura wabipanze. Kubizi wowe uri umusazi nkumva sindiwe. Okay, ubwo utari we rero iyabikuvugishije yabigukoresheje izabikorera kwiyubahisha. Ndatashye baje kubyara Nairobi ntibagiyeyo. Ubu n'abakristo basengera Kimihurura. Kubw'icyo gitangaza Imana yakoze. Bwa bucuruzi bwaje gukomera, mva kuri metero ngera ku rwego rwo kuba nagira noneho agashop kanjye birakomera. Mva mu isoko ry'Inyabugogo nkodesha umuryango hano mu mujyi munsi iyi gare yo kwa Rubangura, iyi gare idasakaye kw'iki gikoka, harya hasi hahoze imbari kwandamage basenye muri twatuzu. Urabona imbere y'iyi nzu ya Fantastique iheruka gushya haruguru y'umuhanda, twari utuzu basenye twari nk'agasoko nzamo gukoreramo kwa Vena nzamo gukoreramo. Mva ku rwego rwo gucuruza caguwa gusa nshyiramo na magazine n'ibishyashya. Imana irambwira ngo igihe kirageze, nakwerekaga ko mu gihe gikwiriye nzakugirira neza. Igihe kirageze cyo kugira ngo nkorere
ibi ngibi bihagarike, mbwira Imana ngo nkurikije uburyo numvisha inzara iryana, ntabwo nabona imbaraga zo gufunga uyu muryango ngo ngiye kugukorera. Nubundi ndagukorera, numvaga ibyo nkora bihagije, nari umuririmbyi, nari umuvugabutumwa, nubundi barantumiraga nkagenda nkabwiriza, ntabwo ibyo gukinga umuryango ntabwo birimo. Iza kuntumaho umukozi w'Imana aturuka mu Ruhengeri, araza afata ikote ajya mu muryango agira ati ubonye aho kari akavumbi kagiye? Ati ndahabonye. Ati ko niko Imana ibitumuye ngo ujye mu muhamagaro, kandi nubwo butumwa ari impaye ndagiye. Yaje ku wa gatatu nibwo yabimbwiye, ku wa gatanu rero ujye Nairobi kurangura amavesti n'inkweto z'abagabo. Ndagiye ndaranguye Kampala, ibyo nahaguriraga ndagura. Turi kwambuka tuva Kampala twinjira Nairobi, tugeze Busia, umuntu twagendanye w'umujura, ntazi ko ari umujura, atari ukunyiba, antera umuti witwa tiagazi. Ndasinzira, agakapu k'amafaranga aragatwara, imyenda aratwara, yankuyemo n'ipantaro n'inkweto. Tugeze muri parking ya Nairobi sanga nambaye boxer. Umushoferi wari udutwaye wa Jaguar, nose nta bandi bagenzi bari barimo? Barimo, ariko twari muri bisi y'ijoro. Arambwira ati byakubayeho, babonye ka gacupa, ubwo yampurije wa muti, agacupa gataho, arisohokera aragenda. Arambwira ati baguteye tiagaze ni wihangane. Umushoferi no wagiye angurira amasaha, inkweto z'amasaha na training ndambara, maze kwambara nibaza ibimbayeho biranshobera. Nshyiraho numva ijwi mu mutima ati wambwiye ko utabona imbaraga zo gufunga, njyewe nje gufunga kugira ngo ujye mu muhamagaro. Ngaruka Kigali, ngeze Kigali kaka shop nakoreragamo byari byasigayemo. Mubyesu uje gutwara icyo twitaga ipase, yatwara imyenda 5 akagurisha 3 akanzanira yumwe, cyangwa akanayitwara yose akigendera, nkazategereza ko aza tukazahura nsanga yarayariye, nkomba gutyo. Nabyo birarangira. Imana ati jya mu muhamagaro. Ndongera ndakubwa, ndateseka, nsubira mu buzima bwo kutagira aho kuba. Nararaga Nyabugogo, hari abubatse amashyirahamwe bari kuyubaka. Murahazi neza bahazi ko mbere yuko bahubaka amashyirahamwe hari yarara ry'imyanda. Nararaga kwa rira yarara. Noneho igihe kimwe ndiho ngana ku musozo tujya gusenga mu buvumo bw'ijangwa hejuru y'igiti cy'inyoni. Turasenga, haza abakristo bo ku mudugudu wa Ntora. Icyo gihe hayoborwaga na Pastor Mugabo, bampa akanya ko kuvuga ijambo ry'Imana. Nsoma Yesaya 45:15, aravuga ngo Mana ya Isiraheli umukiza ni ukuri niwe Imana yihisha. Mvuga kwihisha kw'Imana nshingiye ku byambayeho. Abakristo barafashwa, baranezerwa, batwara kanimero ka telefone. Nafite agatelefone ka Lexon nako nabonye mu bitangaza bikomeye. Bageze ku rusengero babwira pastor ati twabonye umutumisha, nutamudutumirira mu masengesho uzaba uduhemukiye. Nibwo Pastor Mugabo yaje kumpamagara, bamuhaye nimero yanjye, arampamagara ati uzaze kutubwiriza. Ampamagara mu gihe cyari kigoye nabi, nanone bikomeye, ndafite icyo kwambara, kuko ndibuka ko nagiye kubwiriza Intora nambaye ipantaro ya Vestine, ahari butari Imana imuha amahoro n'imigisha. Ipantaro yande? Ya Vestine y'umugore. Nuko ndagenda ngera mu rusengero, mu iteraniro ntibamenya ko nagezemo kubera ukonsa. Nuko nambaye, nuko meze. Isaha yo kugira ngo bakire umwigisha igeze, pastor ati muvuga butumwa twatumiye dore aho amasaha ageze ataraza. Tubuse kuko turabwira duti, ahaye telefone umudiyakoni ngo niyongera mpamagare ambaza aho ngeze. Nitabira mu rusengero, umudiyakoni aza kurikiye telefone mubwiye ko ndi mu rusengero. Angezeho kandi ati Imana yanjye ati kwacina na Yesu, ni wowe batumiye? None se pastor yagutumiye akuzi? Mbona rumiwe, atewe tereka aje kumubwira. Aragiye aramubwiye, amaze kumubwira pastor iti mukozi Imana ni muhe karibu. Ndazamuka njya ku ruhimbi abavuga butumwa bicaraga, uko nzamuka iteraniro ryose rigaseka. Naho bari guseka ipantaro ya Festina ifite amashena aha, ayandi aha, ayindi nyuma Lacoste, inkweto zo n'andi mateka.
iburyo harimo ingozi, ibumoso harimo supuresi. Mugabo mbonye ati none se bimeze biti? Ndavuga ati nyine ninjye watumiye. Ati niwe Damiyani? Ati ninjye. Niwe abakristo bambwe ko mwahuriye mu butayu? Uti noneho rero ngiye kuguha iminota 3 usuhuza iteraniro. Mushumba Paruwasi avuze ko agiye guca, ariko mu by'ukuri uko mbona ameze nta cyizere amfitiye cyangwa ngiriye cyuko hari ibintu bizima nabwira abantu. Amaye iminota 3 n'ubu nisubiramo cya cyanditswe navugiye mu butayu. Ngeze ku ijambo rya 3 kuko nandi kuvuga ibihe 7 Imana yihishamwe umuntu. Ngeze ku gihe cya 3 pastor arasimbuka ati haleluya, ati 15. Menya ko nyongeye iminota. Ngeze ku gihe cya 7 iti 25. Ngeze ku gihe cyo kwihishura kw'Imana. Haleluya. Imana umva biravuze ngo nubwo yagerageza umuntu ariko igera ikamugirira ibambe. Bankubita indi minota, nabwirije isaha n'iminota 45. Teraniro ndaricyura. Baguhaye iminota 3. Bampaye iminota 3, byatangiye ari 3 birangira ari isaha n'iminota 45. Ndicyuye harimo umurundi kazi mw'iryo teraniro wari waje mu Rwanda kurangura. Dusohotse rambwa ati mushinga ntaye. Ati ibintu wahaye uvuga byose ninge wari uri urabwira. Ati none nakora iki kugira ngo nzakubone mu ishengero ry'iwacu? Aho niho nakuye ubutumire bwa mbere bwatumye ngi Burundi. Ndataha, maze gutaha saha n'igihe twavuganye na wa murundi kiragera, ariko kigera nanone ntarabona ubushobozi bwagura indi pantaro ngifite imwe ya Vestina. Icyahindutse ni kamambiri za umoja z'umutuku. Ninjiye Burundi nambaye ya pantaro ya Vestina na kamambiri za umoja. Ndagenda nagiye na bisi bitaga Yaho, turagenda tugezeyo wa murundi kazi ko twagendaga tuvugana amamagara buri kanya, yakibuka uburyo yambonye nagiye kubwiriza intora ameze. Navuga ngo uriya muntu we yagiye afite image yuko ngo ari ko Imana ijya integeka kujya imbere y'abantu umeze gutyo. Yego. Havuga ati wasanga n'ubundi ari ko Imana yamutegetse. Noneho abo bari kumwe bazanye kunyakira, arabacunga bisi twinjiye yahateye imodoka nawe ako kanya. Babagenzi be batazi ko nahageze mu modoka, maze kumfata ni ya pantaro kwa kundi nambaye, icyo mfite mu ntoki ni igitabo cy'indirimbo na Bibiliya. Arambwira ati none mushinga ntaye, nimba bitagira icyo byica ku mabwirizwa wahawe n'Imana yawe, najya kukugurira impuzu ko mutema tesaho wabunguye. Ntabaterega ati nta mabwirizwa yandi mfite mashyashya, atukundeba nyine nukundi. Nta zindi impuzu uhaye ufite? Ati ntazo. Tingendagiraga ngo wenda nta mabwiriza nyine Imana yaguhaye kugira ngo wereke abantu uko Imana ikora uko ishatse ubugombe bwayo. Ntabwo ati oya nta mabwirizwa yandi ahari. Tinyaye n'amabwirizwa y'igihe, nta mabwirizwa y'ikigerageza, ariko nta y'Imana arimo. Abashyize mu modoka ntiyabwira abagenzi be ko nahageze, ahubwo aravuga ati mundindeho gatoya ndaje. Atambwiye ko agiye kuhashikana, ati arega kuhashikana nange ngarutse. Turazamuka tujya Bujumbura muri vira, njyana muri shopu. Arambwira ati mukozi w'Imana, ufata ikositime 5 n'amashati 5 n'ikaruvati 5 n'ibirato 5. Nimba hari ibihe byiza nagize mwivuga butumwa, ni ibihe nagiriye i Burundi nambaye kuri ya makoti. Kuko nari ndi gukorera mu myuka 2, nakoreraga mu mwuka wera, ngakorera no mu mwuka w'ikote rishyashya nongeye gushyira mu bitugu. Agura na varize arampakingira, angura n'agatraining n'agapira na sandari nk'abandi basirimu, abari byo nambara. Dusubira kuri parking ya gare gufata babagenzi biwe nambaye neza, bagira ngo niko navuye mu Rwanda meze. Kandi icyo ni gitangaza Imana ikoreye i Burundi. Turagenda tujya ku rusengero, baranyakira, ndangira umurimo, ndabwiriza. Nahabwirije icyumweru cyose. Muri icyo cyumweru mpabonera ubutumire bunjyana Afrika y'Epfo. Ngiye Afrika y'Epfo niho papa nawe niho yamenyeye ko Imana ikora. Ndiho ndagana ku musozo. Nahawe igihe cyo kugaruka mu Rwanda nditegura, mpabwa n'amafaranga
meza kandi ashimishije aherekeje invitation yo kumfasha kwitegura mpamagara papa ntabwo ndashaka kuzatemberana nawe kuko bicaraga bambwira ngo nini kamera nayimbwa ngo bazaba atarabagabo papa ampa condition ntambwa ngo wowe nimba uvuyemo umugabo wo kuntumira sha kwabuntumira tubanze unyohereza amafaranga kuva uyu munsi namusabaga ko aza nyuma y'iminsi 3 ati iyi minsi 3 irimo nemerewe kunywa byeri 6 ku munsi atubara mu mafaranga ya byeri uyanyoherereza ugereka ihiti kizanzana nubishobora nzamenya ko abaye akagabo tangije mfata amafaranga ayo yambwiye nyakuba 4 ndamwoherereza ahita hamagara mukuru wanjye ngo pasiteri w'abasazi ngo ibintu ari kumbura ngo hari icyo bizeho ati ntukajye umbaza ibyo kuko ndi yaranamperutse ati ntukambaza ibyo ati noneho yansabye ko nzaza ngiye kuza ariko nzashyikira iwawe ibintu by'inzererezi ntabwo nabyishinga nzashyikira iwawe ubwo mutumire aze ambwira ibyo ashakira ahageze nibwo namusabye ko tugomba gutemberana mpambaza ati se ni hehe ndamubwira wowe njyewe nawe tugendere mu ndege shata kakanya uri umuntu wo kugenda mu ndege wowe unkurikiye ngasaba nyiringabo Imana ngo akuremera ikibemeza warasenze ntibemera wavuze ubutumwa ntibemera wagerageje gukora umurimo w'Imana ntibemera ariko ishobora byose mwamenyanye ikuremera ikibemeza bamwe bose bapingaga bamenye ko Imana mwamenyanye ari Imana nyamana amen papa arabyemera fata passport ye ni yanjye urumva nanjye amateka ari yahindutse nanjye nabonye passport ndagenda uko bari babindangiyeho ngo nagombaga kubyohereza ndabyohereza bansabira visa ko turagiye tugeze Afrika y'Epfo uri kumwe na papa wawe mu mujyi witwa Johannesburg papa ntiyarazi ko ngiye mu ivugabutumwa ntabwo yarazi iyo mubwira ko ari iby'abarokore ntiyari kwemera ntubwe ko ngiye mu kazi gasanzwe wowe wabonye akazi katumutega indege ntabazi ibyo byihorere tugende tujye mu kazi tukihagera asanga ni iby'abarokore arambwa tuva nkubwire ibi bintu byanyu nzanyemo nkarara ntanyweye icupa nzagusebya kandi ubwo bamaze kutwakira we bamwakire nka pasiteri w'umusaza njyewe banyakire nka evangeliste umunsi wa mbere ndabwirije wa kabiri kwa gatatu tubati reka tubwirizwe na pasiteri w'umusaza kandi ni kimenyetso cy'umusaraba agikoraho ebane ni gake cyane ndababwa terega ntabwo ari pasiteri ati ni umwinginzi ati wa barishima baraserebura twagiye gutaha bamuhaye amafaranga akubye kabiri ayo bampaye ngo niyo mpamvu ugira amavuta ugendana n'umunyamasengesho turataha tugaruka mu Rwanda aho ngaho rero icyo nari nshatse kubabwira niho papa yansabiye imbabazi arambwa ngo ntabwo nari nzi uwuriwe kuko hoteli twararagaho nari narasabye kuri reception ko mu cyumba bazajya bashyiramo agacupa ka byeri cyari icyo kurya no kuryama kwishyuraho fagitire yajyaga ntabwo nanjye nari mpazi papa kanywa nyine kuko ntiyari kurara atanyweye noneho rimwe arambwira ngo arashaka amata saba amata anyweyeho arambwira ngo aya mata araryoshye kuruta ngayo mu Rwanda avuga ati baguha ikindi kirahure bamuhaye ikindi kirahure ndamaze ati none ko wambwiye ko nzapfa ntikamiya yimbwa ayo uri kunywa uyakamye muzo woroye arukubita umutwe hasi arubunama aratekereza gake agaruka ambwira ati umva nkubwire ati mbabarira sinari inzu wuriwe ntabwo nari inzu wuriwe mbabarira wowe unkurikiye ndagira ngo nkubwire ngo ibihe bishobora guhisha agaciro kawe ariko umugambi w'Imana uri ku buzima bwawe ntutewe ubwoba n'ibihe rero nsoje mbabwira ngo nta kinanira Imana mu gihe cyashyizweho Uwiteka iraseruka kandi aseruke ku buzima bwawe iya ntabaye gutabare mu izina rya Yesu amen Damien ubuhamya bwawe rero numva hangira ngo nta nubwo tubusoje neza buri hari gihe tuzakora ikindi kiganiro none ahubwo twinjiremo uko waje kuba pasiteri byose tubyinjiremo neza ariko reka ndifuza ko twaba ducumbikiye aha ngaha
tukazakomeza ubutaha. Ndamya reka turimo dusoza ndifuza ko wadusengera, ariko ntago nakwima amahirwe y'umuntu wakwifuza kukuvugisha ko hari impamvu nyinshi bitewe n'ibihe wanyuzemo, undi muntu nawe ashobora kuba yarabinyuzemo cyangwa se arimo kubinyuramo akifuza ko yakuvugisha kugira ngo umukomeze. Yakubona gute? Ko yambona ni telefone 0788 19 51 iyo iri kuri WhatsApp yambona, cyangwa se akaba yanampamagara, byose byashoboka bitewe n'aho ari. Yego, Imana ibaha umugisha. amen. Reka dusoze dusengera. Turagushimiye Uwiteka Nyagora ku ngoma, Imana ifite imbaraga zitarondoreka kandi Imana ifite kugira neza kwinshi. Ububasha n'ubutware bwawe nibukomeze ubane n'umuntu wese kuri iki kiganiro. Ubuzima yaba ari gucamo n'amateka yaba ari gucamo, ikigeragezo yaba ari guhura nacyo icyo ari cyo cyose, uri Imana idakangwa na biracitse. Ndamusengeye ngo ukuboko kwawe kwiza ni gukora ibitangaza ku buzima bwe, kandi asubizwemo imbaraga, abone ugutabara kuva mu ijuru. Yahamagaye abantu, shobora kuba yarahamagaye inshuti n'abavandimwe, ntibigire icyo bitanga, ariko nifatanije nawe akurikiye iki kiganiro aka kanya. Duhamagaye ishobora byose kugira ngo imurengere, imugire neza, imutabare. Abatabyaraga babyare, bari bafite ibibazo by'ubukene, ibigeragezo by'urukomatane, yewe amajoro y'ubuzima bwabo yahoraga yije budacya, ariko ishobora byose niza n'umucyo mu buzima bwabo, kuko ari Imana ihindura amateka. Mbasabiye nisabira gutyo mu izina rya Kristo Yesu, amen.